Ni imboga abantu benshi basanzwe bazi, ni imboga z'ibibabi by'ibidodoki, ibibabi by'ibidodoki. Kandi muri iyi minsi kubera ibizazane, ingorane, abantu benshi basigaye bagira ibibazo bya hypertension. Mu by'ukuri ushobora gufata, kanyakwereke amababi y'ibidodoki. Ushobora gufata amababi y'ibidodoki, abantu benshi bazi ibidodoki ni aya. Ushobora gufata amababi y'ibidodoki nibura 5 kugeza ku 8, ukayatogosa ntashe neza, noneho ukanywa ayo mazi watogoshejemo izo mboga ariko zitari zasha neza, ubundi ukajya uhekenya utudodoki ku bantu bafite ikibazo cy'umuvuduko. Ibi bintu rwose nzakomeza ngende mbaho ibiganiro. Muvandimwe uherereye hose, sharinga utu tuvidewo abantu bawe baba aho baherereye ku migabane yose y'isi, kuko nzagenda nkubwira utuntu tw'ubwenge uzagenda urikorera aho uri, aho iwawe mu rugo, aho mu gikoni, aho mu rugo, aho muri murima, igihe cyose watatswe n'ibyakugirira umumaro. Nzakomeza ngenda nkwigisha ubutabazi bw'ibanze wagenda ukoze. Murakoze. Ndabona n'igiko, mureke nacyo nkibabwireho gato. Buriya igiko ni umurinzi. Abantu benshi barakwiye gutera ibiko. Ibiko murakwiye kubitera aho iwanyu mutuye, murakwiye gutera igiko, kuko ahantu hari igiko ntabwo inkuba ijya ihakubita. Ibintu byose, utu tuntu tw'ubwenge mujye mutumenya kugira ngo musobanukirwe. Uzagira ikibazo ajye ahamagara nimero yanjye 0782814873. Turakomeza tubaha ibiganiro. Sangiza abandi izi nkuru, ukore subscribe, share ndetse na comment. Murakoze, ngaho mugire igicamunsi cyiza.